Twongeye kubaha ikaze nanone ndetse tubasuhuza mwese aho muherereye, aho waba uherereye hose ukurikirana amakuru hano kuri Staro Technology, turagusuhuje. Aka kanya rero n'ubundi tugarutse tuvuga kuri kowa, twari tumaze iminsi ariyo turi kuvugaho cyane, ndetse hari na video duherutse gutambutsa ivuga kuri Delegation, tuyisobanura tunagaragaza, mbere hari iyo twakoze tugaragaza uburyo Delegation ikorwa, iherutse twakoraga ijyanye no guclaiminga cyane cyane niho twagarukiye. Uyu munsi rero tugiye kugaragaza uburyo noneho ushobora guclaiminga, uburyo ushobora kubona niba warashyizeho nka kowa runaka, ukajya ubona ko uzajya ubona kuri buri munsi. Reka dufate urugero, wenda urugero ufite nka kowa, reka tuvuge ko ufite kowa 250, nizo kowa wakoreye Delegation. Hanyuma ufite APR y'umuvalidata runaka muri gukorana. Ibyo nabyo twabivuzeho ukuntu ko APR ariyo igena inyungu, irahindagurika ntabwo ihoraho, ngira ngo ababicunze mwarabibonye ko APR cyangwa se reward rate irahindagurika bitewe n'umunsi. Hari igihe igabanuka bitewe n'uko abantu bagiye kuri uwo muntu babaye benshi, APR ye ikagabanuka. Ariko iyo abantu barimo gukora delegate kuri uwo mu validator babaye bake, azamura APR kugira ngo akurure isoko cyangwa se akurure abantu benshi baze kudelegatinga kowa zabo kuri uwo mu validator. Biba bijya kumera nka biriya by'isoko, uburyo candlestick zihindagurika. Ngira ngo abazi nka forex barabizi kurushaho uburyo candlestick zigenda zihindagurika, na APR rero ni uko nko imeze. APR ni igena inyungu uzajya ubona. Reka tuvuge ko wenda ifite APR y'110, ahangaha bibarwa muri pourcentage. Ufite APR y'110 kuri kowa zawe 250 ugiye gukorera Delegation. Ibi nibyo dufite. Hanyuma ikintu cya mbere tugiye kwitaho, tugiye kureba ino percentage dufite ya APR, ubwo ni iyi ngiyi iri hano hasi. Tugiye kuyifata tuyikure muri bino bya pourcentage, kugira ngo twandike ku ijana muri ubu buryo, ahubwo tubyandike nk'ijana ku ijana nyine. Uramutse wanditse 110 ku ijana, ibi biraza kuba bingana nuko wafata 110 nyine ukagabanya 100. Turamutse tugabanyije 11 ugabanyije 10, ubwo ni imibare yihuse, turaza kubona 1.1. Ko APR ifite ingana na 1.1 mu yandi magambo. Bivuze ngo APR y'110 ku ijana mu yandi magambo irangana na 1.1. Hanyuma ibi ngibi nitubijyana mu mwaka, turebe ku mwaka, kuko nako ibi ngibi biri ku mwaka nyine, ino APR ibarirwa ku mwaka. Niyo mpamvu bayibara nka annual percentage rate cyangwa se reward rate. Nabonye barabihinduye, ubu ngubu basigaye bakoresha ijambo reward rate. Niba ubona ino 1.1 ku mwaka ya reward rate, ubwo ku munsi uzajya ubona reward rate ingana iki? Ubwo birumvikana ko ari ya 1.1, tuze kugabanya iminsi igize umwaka uko ari 365. Ibi nubikarikira uraza gusanga bingana na 0.0031. Iyi ngiyi niyo APR uzajya ubona ku munsi. Ubwo ni ku muntu ufite kuwa 250. Ibi ngibi uraza kubivanamo wenda ingero, ushyiremo ingero zawe kugira ngo bikorohere, ariko iyi ngiyi niyo APR uyu muntu azajya ahabwa. Hanyuma rero kugira ngo abone izo uzajya uhabwa ku munsi, reka duhindure ibara kugira ngo bize kugaragara neza. Izi ni calculation za mbere twakoze. Aha noneho tugiye gukalculatinga hano munsi, turebe umuntu hano azajya ahabwa kowa zingana iki ku munsi. Ntabwo twari twabigeraho. Iyi ngiyi ni APR yo ku munsi, kandi twabonye ko APR hamwe na commission
nibyo bigena kowa umuntu ashobora gufata ku munsi. Ubu ni uburyo bwa mbere turimo turerekana. Niba ufite ino APR rero na za kowa 250, iyo reward yawe uzajya uhabwa buri munsi amakowa uko bingana, uzajya ufata za kowa 250 twari dufite, dukubeho iyi APR y'umunsi 0.00 ibi nitubikuba uraza gusanga uzajya ubona kowa zingana na 0.75 kowa. Hanyuma izi ngizi nuramuka ukuyemo komisiyo uwo muntu afite, nibwo uzajya uhita ubona neza kowa ubona buri munsi, kuko komisiyo nayo ni amafaranga ukatwa n'umubloka nako n'umuvalideta, ni nkaho navuga ko ari inyungu nyine nawe waba akuyemo. Ayo ngayo rero nuyakatwa niyo uzajya uhita ubona kowa usigaranye. Nayo ibiri muri pourcentage urabanza ubikore nk'uko twakoze ibi ngibi hano hejuru, nayo kugira ngo tuyivane muri pourcentage nk'uko twakoze ibi byo hejuru, numara kuyivana muri pourcentage, aho ngaho niho noneho uzahita ubona icyo uri bukuremo kuri zino kowa wabonye. Reka dufashe urundi rugero wenda rufitemo urundi rugero rufitemo ano ma APR, tukagiramo na komisiyo. Noneho hano ntayo twari dufite, ndetse tunarebe ko wenda zishobora kuba zoroshye kuba twahita tubikarikiratinga byoroshye. Reka twongere tufate urundi rugero kugira ngo turebe n'undi wese wenda ufite ibitandukanye cyangwa utabashije kubita byumva hano nawe abashe kubyumviraho. Aha, reka tuvuge ko noneho dufite, cyangwa se reka tubanze turebe forumire ishobora gukoreshwa. Dushobora gukoresha ino forumire toto kowa uwo muntu afite ukubye APR ye. Nituvuga APR ntibize kukuyobera kubera ko wabonye ari reward rate n'ubundi byose ni kimwe. Hanyuma ibi ngibi ubwo APR iraza kuba iri muri percentage nyine, nawe uraza kubyibuka ubikuremo ugabanyeho ya minsi 365 y'umwaka, kubera ko biba biri mu mwaka. Kugira ngo ubibone hano uraza guhita ukuramo komisiyo. Ubwo ni komisiyo y'umubloka. Iki ni icya mbere, iyo ni forumire turi bukoreshe. Tumaze kubona forumire, reka turebe n'ibindi bintu turi bwiteho. Tugiye kureba ko dufite APR wenda iri buze kuba ingana. Reka twihe nk'umuvalideta wenda ukunda gukoresha, hari nk'urugero twafashe, wenda dufate nka node provider, hari n'abandi bavalideta. Reka dufate urugero ko umuvalideta afite ino APR ingana na 46. Ino APR dufashe hano n'ubundi isanzwe ikoreshwa, ngira ngo si ubwa mbere waba uyibonye. Hanyuma tunafate komisiyo, reka tuyite gutya kugira ngo bize kutworohera. Komisiyo wenda ya 2%, abenshi mbona ari hagati ya 2 na 5. Ubwo dufate ko na kowa ufitemo, dufate nk'ijana, biraza kutworohera kubibara. Ibi ni byo bintu dufite. Nidukoresha iriya forumire twafashe hejuru, totali y'amakowa dufite ni 100. Dukubeho ya APR. APR dufite hariya turaza kuzigabanya ku 100, ariko reka tubanze tubyandike. 46 ku 100 tugabanye ya minsi 365. Hano turaza gukuramo na ya komisiyo ya 2%. Ibi ngibi noneho nubikarikiratinga, uraza gusanga uri ufite rino jana no kuba 46 ku 100. Ubwo turafata ya 46 ugabanya 100,
hano ni hatoya singiye kubyandika byose ariko nubikuba uraza guhita ubona ko biza kungana, cyangwa se reka dushaka ukuntu tubikuba. Reka dufate calculator dukoresheje calculator. Wenda uraza gusubiza inyuma, wenda twandika hano cyangwa se wari wabyanditse. Nituba dufite 46 ku ijana, ubwo ni 0,46. hanyuma ibyo 0,46 tuze kubikuba ijana, ni ya 46 n'ubundi dusigaranye, tugabanyije ya minsi 365 ni 0,126. Reka tubyandike ahantu 0,112,62. Reka wenda tubyandike ahantu kugira ngo utaza kubyibagirwa ko bingana na 0,12,60. Ndumva niba ntibeshya aribyo twari tubonye 27, wenda natwo tutwongeremo. Ibi nibyo tubonye tutari twavanamo ino 2 ku ijana. 2 ku ijana nabyo biraza kuba bingana na 0 n'ibice. Katubyandike hano kugira ngo habe harehare. Tubonye ko bingana na 0,12, 0,60. Turaza kuramo ya 2 ku ijana. 2 ku ijana ubwo turaza kuba tureta tubona yuko ari 0,02. Tuze kureba uko bingana. Calculator ngiyi hano. Zeru n'ibice 12. Twongere dukarikire gatoya kugira ngo twa dufite ya 46 twagabanyije 365 ni ibi twabonye, twiyemo 0,02. Hano nitumara gukuramo turaba dusigaranye 0,10,60,27 by'amakowa tuzajya tubona buri munsi. 0,12,60 arizo kowa zizajya ziboneka buri munsi. Tubyandika hano hasi. Ubwo biriya bice bindi ntago twiriwe tubyandika. Uku niko rero ushobora kubona kowa ushobora kuzaba ugenda ubona buri munsi. Aha wenda hashobora kuza kuvamo n'amagazi fi, kuko iyo umaze gukora transaction wenda warotiriye kowa, hari gazi fi ugomba kwishyura iba ingana na 0 n'ibice, ndumva ari 0,31. ari nayo mpamvu bari baduhaye ziriya kowa mbere yuko tubikuza kuba muri duclaiminga ko hari kowa bari babanje kuduha kugira ngo zifatwe nka gazi fi. Izo rero n'ubundi barazigukata iyo ugiye gukora iyo ugiye gukora claim. Ni nayo mpamvu rero tugushishikariza kujya ukora claim nyine mu gihe runaka wamaze kubona koko ufitemo zihagije. Naha dusoreje rero video yacu uyu munsi. Turabashimiye mwese twabanye. Yari Robert muri Star Technology. Naho ubutaha.